Ugiye ku kazi? Ngiye ku kazi kabisa, ndabona amasaha ashaka kunsiga. Hanyuma se ya matera wayanitse? Matera Ngo? warayinyayeho, wayanitse? Njye nanika matera? Nakwanika niba nayinyayeho namaze. Nakwanika matera se wowe ugasigara ukora iki? None utayanika ntabwo ari wowe wayinyayeho se? Urasiga uyanitse kuko njye sinayishobora ngo nyishyire hanze. Ubwashize wayinyayeho urayanika, imvura irayinyagira, kandi n'ejo bundi haburaga hagati iyo nabona wa mupagasi mujya mugenda, ntabwo nari kumubona. Ugomba kuyigagaramo ukayiterura, wayishobora utayishobora, washaka bagufasha, ibyo ntibindeba. Icyo mpfa ni ukuyanika ngasa nkaza kuza nkaryama numva ndyamye neza, ndyamye ahantu heza hadatose. Ibyo kuba ari njye wayinyayeho nta kintu bimbwiye.